You are welcome again nk'ibisanzwe wahageze kuri YouTube channel wacu ni byiza 30. Nkuzaniye ubundi buryo wakoreraho amafaranga ukoresheje telefone yawe na internet. Nkuzaniye application yitwa givvy-video ngira ngo urayibona imeze gutya ubundi tudatinze reka nyinjiremo mwereke uko ikora. So application ikimara gufunguka murabona ifite hano habanza niho ndi hari na hano harahangaha hari hano hose ndahakwereka mereye hano rero iyi application ureba YouTube videos bakaguha ayo manota nkuko mubibona mfite amanota 1,039 n'amanota 10. Hanyuma hano bari kunyereka ko hari purusa 22. Kugira ngo ngire amanota yo kubikuza ndasabwa ubwo purusa 88 kugira ngo byuzure 100%. Hano murabona kano kantu gahari iyo ugakanzeho baguha ad ukayireba hanyuma iyo ad yirebye baguha amanota hano. Reka nyifungure murebe urebe n'uburyo uzabikora cyane ko ad iyo uyikiritseho aba ari amakosa akomeye. Ngiye kugakandaho urabona ko bahise bambwira ngo you have a new reward to collect the reward by simply watching a video. Ndaza hano kuri watch. So urabona bahita banyereka ad na kintu nemerewe gukora na kimwe ngomba kwitegereza iyi ad nitonze. Muri kubona hano hejuru hariho amasegonda ari kugenda nibigera kuri 0. Iyo bigeze kuri 0 urabona bihitana none biza bimeze gutya naho ubwo nta kintu uba wemerewe gukanda kuri telefone yawe. Icyo usabwa ni ukureba kano gakubo kari hano hejuru ukagakandaho kugira ngo ubiskipping. So hanyuma urabona bahise bambwira ngo you have earned 1 coin for watching video, continue using up to earn even more. Ndaza hano handitse ok great. Ngira ngo rero hano ushobora naho kuhaza muri search ugasearchinga YouTube channel iyo ari yo yose ushaka. Urugero reka nsacinge channel yanjye nandikemo Eridat. Urabona ko channel yanjye ihitiza rwose ushobora kujya unyura hano ukareba video zo kuri YouTube ndetse uri no kwinjiza amafaranga. So uko ugenda ureba video aya macoin agenda yiyongera hanyuma hano naho urabona ko bamaye iyindi adire kanze nayo nyirebe nibisanzwe n'ubundi ntanyura hano kuri watch. So urabona iyi ni adimba ngomba kwitegereza nagize ahantu na hamwe nkandaho kugira ngo ibintu bigende neza. Hanyuma nk'ibisanzwe n'ubundi ndaza kuri kano gakubo mbiskipping. Ok
ke urabona ko nubundi barongiye bama ikoyini rimwe. Hanyuma nakubwiye ko ushobora kuza ukaba wareba video ushaka rwose, hano uraza ukandika mu cano ushaka kureba, ubundi ukareba cano ya YouTube yose ushaka kureba. So hano rero kuri kano kantu ka kabiri niho ngira ngo nze nkwereke, na ahantu ushobora kuza ukaba wakora playlist ya video zawe ujye ukunda kureba, hanyuma ukajya uhanyura ukazireba ndetse bakanabiguhembera amafaranga. Kano ka gatatu rero niko tugezeho. So urabona hano ni account yawe, urabona mfiteho amasenti ane ari yahwanye n'aya manota. So ni ukuvuga ngo uburyo bwo kubikuza, ushobora kubikuza kuri Coinbase, ushobora kubikuza na Paye, ndetse n'ubu buryo bundi. Hanyuma uza hano ugashyira mu email, ariko iyo ari kuri Paye ho ni imibare ushyiramo iba ariyo account yawe, hanyuma hano ugashyiramo amount cyangwa se umubare yayo ushaka kubikuza, ubundi ukaza hano kuri withdraw. Ubu njye kugira ngo mbikuze nuko hano haba hamaze kuba 100%. So icyiza cy'iyi application nuko igihe cyose ufite umwanya wayikoresha, nago igira limit, wowe urakora uko ushoboye. Hanyuma hano kuri account uza hano kuri share kugira ngo bakwereke uburyo watumiramo abantu, cyangwa ukaza hano hari copy link ukayikopiye. So hanyuma hano naho haba hariho offers ushobora gukora, hanyuma bakaziguhembera aya macoin. So ariko ibyiza ubu buryo buba bugoranye, bushobora no kwangiza telefone yawe. Reba ziragoranye cyane, usanga no mu Rwanda kenshi bidakunda, ariko wowe uzabigerageze nawe nga umusaruro. So na bintu byinshi mfite byo kuvuga. Niba wumva iyi app wayikoresha kugira ngo winjize aya mafaranga. So ikindi iyi video wibuke uyiherayiki, niba kandi uri mushyashya ukore subscribe kugira ngo igihe cyose nkizeho video bajye bakwibutsa. Naho ubutaha, ciao ciao, bye bye.